Shenge ziravumera amahanga. Zivuye mu bihugu byazireze, zikumbuye u Rwanda rwaziremye, zirashaka amariba y'amakera n'umukenke zikesha ntazikebanye. Ngo mama ziravumbera, shenge ziravumbera, shenge. Mbese muraho neza mwebwe mwese kandi abateraniye muri iyi nganda, mundize amashyi n'impundu, tuzakire n'ukuri kose. Uraho neza mutahira? Kagira Imana. Amashyi. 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 Uze kujya mbere rero utubwire amazina y'inka zose zatanzwe, turaza gutaramana. Nanjye ndakubwira amazina y'inka zanjye zisanga n'ubundi dusanzwe dutunze hano iwacu, ubundi tuze kwiguraga gutyo. Kagira Imana. Ntibakome iminwe, bakome amashyi, bakunshimire. Yeah. Nyiramacumu ni rutuzi ruracurabana inkuba zigahwika irivuza umwami zikutsa amabanga ya Kabushake. Cyaminka cyaminka cyamembi cyaminka nanjye natwaza ishyamba. Zirimo akarenga rutaremba n'umugabo umugambi mwiza irawugira. Zirimo bihogo bihogoje Imana ku rukuko rw'amariza, abakobwa bayibonye ati mbega utahe ko mbega ishyano mwa bagabo, ihogora ry'inka rirakagwira. Intumva umujyanama n'inka ya namba, erega burya umugenda rihumbye iyo bwije rirahundaga, erega burya inka y'akamara imara agahinda, inka y'akanyankore ni inkorabiki, inka ya ndori ni indahira guhunga, umva inka ya Kagame yo ni intahanashyaka, iyo muzacu yo ni intahanabageni, inaha kandi iyikurikira yo ni impuzabirori, inkunda kikamirwa abana, inkunda kikamirwa abana ikunganira ba nyina, ngize ni inkunda kikamirwa abana, inkunda kikamirwa abana ikunganira ba nyina, ibaha uyubuhe wanjye. Indemarugamba yabyaye indende, indemarugamba yabyaye indende, data yibonye ampembe ikivugo. Nkundira ngabo yica abagome ikaramya abagabo ikaremereza n'abari mu ruhimbi. Yanze kuryamira ikibero ngo abakeca mu bireka batayera mwice bigasangura. Indemarugamba ni ingabo ya Rutende. Yazindutse kare mu museso wa kare ijya kubaza Rugomwa ati dore Imana igitunga abantu ari ni ibirokoroko ni ibihaza byera umukungu, itwika igiteme batanguranwa inzira, barakubonga ntibakubariwe ko bamwe n'abakamisha noneho batashye n'inka ya Rusengo rwa Murima, ihongore ry'inka riragabira. Intumbi y'amabara meza ingomba mihigo, iy'amabara meza indatirwa abahizi, iy'amahembe yera ni rwigema, n'iy'amasimbi ku mugongo burya ni rusengamihigo, ikidederi niyo mubambarangwe, intaraga burya izi iwacu ndazikunda ntindayikunda kuko irara mu kiraro nanjye nkarara ku myugari, intaraga nkuratira ndori indatirwa abahizi, indatirwa abahizi ya Rugina yahukanye umutana isiga umuheto n'umuntu umutamu kumutambagira uheruka ikoma inkora hasi maze mukuru wayo nkuye mu rugero ati kiramungu umenesha amacumu mpera umubiri. Ngo nibwo gahuruka imanukanye kuyugura n'umujago mu njome zo kwa Bahwanya. Ni dore yanze kwakira imishishe mu mishishiro yo kwa Bahwanya. Ni dore yanze kwakira imishishe hepfo yo kwa Bahwanya. Ntiyanze kwakira inyana inyuma y'ikiraro nk'ikirarashyamba. Intaraga rutaguranwa n'ingabo n'ingangare, ingabo yayo irarangira. Inizira mwiza w'Imana, intizire mwiza w'Imana ntiwabasha, intizire mwiza w'Imana ntiwabasha, ntiwabasha gukura. Intaraga mwiza w'Imana ntiwabasha gukura, ntiwabasha gukura amaribori ku masonga ya Rugondo rwo mu nkiko abahizi. Wahuye ubuhe wa Mutahiro. Nibakumpera amashyi ubuze amahanga menshi. Bambariye bambeshya ngo inturusu ziwabo ziba ndende. Iyo mwiza ntayirongoye nsanga idedi zikabakaba ku mabono ndatangara. Sinzi uwandagije abatabizi basindagiza amagambo abahinzi bahinguye. Urandatira izihe wa Mutahira we? Intaraga burya icyami nka cyamenda kandi icyami nka cyazampesha umugeni. Ni dore iz'iwacu zirimo izikamirwa abana bakamenya kubana muri rubanda. Ntizirimo izikamirwa abahunga abandi bagashaka amahumbi ngo badahomba umuhondo wazo. Intaraga umusaza wazinyoye azira amazinda, umukecuru wazinyoye azira akabando, naho urungano rwazinyoye ruzira buhunikira. Indora zirimo indamutsa yaramukirije Rwabugiri mu bigabiro bya Ngeri, Imana y'ihumuriza ubukombe. Inka mu rwamu, intaraka nko mu rwamu, nkangura abasinziriye n'abari maso muranyumve. Intaraka nzindukira umuhire, intaraka nzindukira umuhire, imfura zizindukiye ibirori abahinzi bahingutse. Igira igiti gitondo, intaraka nyiri igiti gitondo, ndahanagura kare kandi burya nguhira ya mbere. Imidaraga burya ntiziragiye abana inkoni irarisha, naho iziragiye abagabo inkwiye ikaganira. Imidara mushumba we, aho wataye inkoni ndahatoraguye inkuyo. Intaraga burya ubwatsi buryohera inka n'ubwo amanziranzira, naho amazi azimara agahinda n'amahindu. Intara ziragiye inkoni yose abazibonye baratangara. Intaraga nawe uzazizamure mu kabuga ka munini, ntuzigeze inyuma yarubona mu ishyamba ryo kwa Vode. Urebe aho agacaca gasumba ubundi nzaharage, uzikomezanye mu ishyamba rya Rwasibo mu Rwamigazo. Kandi nawe mu ndangira aho agacaca gasumba ubundi nzaharagira. Uba uyuhe wa Mutahira. Ubu namwe rero tugiye gutaramana mu mahamba cyangwa mu myongo. Nari kubera umunyu mwoga hekamwe amumera inka yewe Rwema, haramuka ikibunda mwoka bahumwe. Rwema wangu umutara n'ubuganza mwoga hekamwe amumera inka yewe Rwema, nari kuhira umunyu mwoka bahumwe. Amumera inka yewe Rwema, haramuka ikibunda mwoga hekamwe amumera inka yewe Rwema, wange wacu mwoka bahumwe. Rwema naho zarahabaye mwoga hekamwe. Rwema ziracurira nkacunda mwoka bahumwe. Rwema ziracanirwa nkota mwoka bahumwe. Amumera inka yewe Rwema, Amarangara yose mwoka bahumwe. Amumera inka yewe Rwema, Naho zarahabaye mwoga hekamwe. Amumera inka yewe Rwema, Zirakubita ibizuru mwoka bahumwe. Amumera inka yewe Rwema, Zikubita ibizinzo mwoga hekamwe. inka yewe Rwema, Ibare, ibare, yego wararaye we, ibare, wararaye rugamba, ibare, yani mucuri arihoga we, ibare, ijisho rihoga pe, ibare, Yesu abana bari hano. Aho ndabisobanura. Iyo ni muturi ari wagawe, rega jisho rihodoke. Yego, wararaye we.